Nose kado kuhagaze bite? Angane wo mu rugo ndataje. Ugeze mu rugo? Ariko ujye ugenda witonze. Ndi kubona ziriya nzira ntazi ibya sibyo? Naho nakonye kuzicamo. Ngaho utahaje mu rugo, sibyo? Pakara mwakaza dukorana mu kazi komera amakuru namahoro komera izi nzira se gute dukoranye nta gutya bamubonye hariya yibaza ugiye twahirukanaga rero tukiri mu kazi yego urakomeye basigaye barakwimuriye hese ndiye mu majyaruguru ukuntu nyene bakujya mu majyaruguru nanjye ubu ngubu nsigaye nkorera hano Gicumbi urukwibona nawe ndabona umeze neza sibyo ko nyine ntacyo nibagiye gukora ariko hakurya twaje batangurira kuko iyo utaha ugiye mu rugo nyine subiza hari abantu bari ishyamba usanzemo umupeti ariko bamutwaye ku rutugu nawe yagize ararwaye bya bintu nyine byageze biri aho ngaho byageze ubona ko wari uri mu kazi oya ubu ntabwo ndi mu kazi ngarutse nsanga umugize nsanga umwana wamutwaye se kumutwara ishyamba n'ibiti n'abicaye njye nabajije uwo mwana ntiyabamenye neza kandi ndafata ntabwo bajya kubwira inzego z'umutekano sinzi nakubwira ese nta makuru ufite neza ngo tuyatangira amakuru ntabwo ndayafata neza ariko sinzi niba hakibikwa ntabwo mbizi ubwo nyine ngenda akomeza mu rugo njye kureba bro wanjye niba ukomeze urabizi nawe maze igihe nibwo nayo nkiva mu kazi kuri fone okay sawa nta kibazo naribika kambe nkomeje ubwo nta kibazo mbase bro uramujyama se umubonye ute mani uramujyama mani ntago ari umusivili ukuntu asa n'umupolisi ariko ubonye kawanda kwe ariko oya mani ni n'umusirikare akoze ikintu kimbabaje yuko duhombye umuzigo ko nari mpfuye mbase mani kana ndiko kazi cyangwa umuzigo turahombye nge nicyo kintu kiri kumbabaza uramutipe tugiye kwitoza ubutaha tuzamubaye turi babiri cyane urimo ntabwo wamubana ndabizi nawe nagatuje ntabwo watuze umaze kubana n'ibi bihaza nitumufata mane yanjye we mwana uziko nkubise ngata n'inkweto ariko tayi n'inkweto kuzinaga gusa do ipuramvunye ariko urabizi umwitozo niwo wa mbere mane twita kana kazi dukora twita
nta kuntu nasura imbere ya boss nta muzigo tujyanye. twitaka twe tumaze gufata umwitozo turebe ukuntu tubigenza. Tugiye gukora akazi. Yes. Twongere umwitozo. Yego. Ndakeka ko tuzamutsindira. Cyane. Uredi tugende. Utajya kuzajyana ibyawe ukazana n'ubundi cyo Ndeba boss cyo namuhaye amafaranga make wagwa menshi. Mwabibonye? Nawe ushatse kuvuga iki? Ushatse kuvuga yuko akazi nako karikura. Ubutandike saha menshi ariko. Tugende. Tugiye kwitoza. Umwitozo ni wa mbere wana tugende. Niwe cyane. Kumva numeze neza. Meze neza. None se amakuru y'imisi? Amakuru ni meza ahubwo Okay. wari ubuzeho gato. Tutiteka ibintu byo gutera turasa kuganira umwanya urahari. Kuri botike ari akantu usize. Sibyo? Wowe ugenda ugafata ukaza. Muze ariyo. Ariyo. Kwande. Muze kuri botike kwande. Kanihuta. Wihute. Apeti, ugiye hehe? Ngiye hara hirya mwana aratuntu papa yarantumye hano hirya. Ariyo mbona muri kureba iki ari ariko. Turi kureba uko suza akazi dukora se. Ariko ukuntu yarakaye. Yavuze ati umuzigo mwawutindanye. Murabonana buretse. Koko se? Yagenze ute se ubundi? Fata tubitegure neza. Tugarura akanyamuneza ka boss birumvikana. Basi. Hari ikintu nekereje. Tekereza cyane. Ikintu nekereje ndi kwimagina ukuntu boss ameze. Ubwo kuvubura imari. Wibuka yuko bari bamuhamagaye. Twagiye ku kazi. None urwabo barabyangije mane yanjye. Ukuntu yicaye araruha. Sagomba kubyishura se. Boss turamukizwa n'iki? Dukora akazi nyine tu. Dusubire mu kazi pe. Navunitse ariko ubu ngubu imyitozo ndayitsirinze fresh. Cyane. Umunsi no turagakora neza. Base peti. Nose waruganye he? Enganya yaragese aho nyine reka ngende ndi kwihuta mukomeze gahunda zanyu. Wamva cyana nuturaburi. Urayicu uvuga. Tugiranye hano ubimira. Habla boss yuko agacerese kibiki. Akosesha amafaranga isiko mfite guzu bikapu nawe guhagije. Reba sha. Ariko ubundi wowe uba nk'umuntu wacu. Boss nakubaza wicecekere. Twebwe tutuzi ukuntu turabigenza. Aho ugiye genda ukora. Abana bake bakunda amafaranga. Cyatu yabona twayavunikiye nawe twayavuna. Arabambaza. Yana peti. Nugikira ubwira boss. Sawa. Nari. Ataki ikintu ubwira skurumva. Yego. Ariko shaka utangiye kubyibasha. Akose twaye amafaranga ngana kura ntubyibuye. Ariko twara kwambika. Base mani twikomereza. Nari kuva kuntu boss kuntu ibintu nyine cyane yifashe. Usikwajya ngo yabimenye mwana. Dukora akazi. Dukora akazi.
nakubwiye ngo gara frere aramaze nashaka bari umusirikare Igara frere ikoti twakoze riruta iryesha yazanye n'imbunda dufite zingana iki wamaze yazanye n'imbunda sha Allo, bipaka imeze bite? Nari nciye kuri rya shyamba rimwe wambwiraga, none mabonye umwana bashimutiye. Halo. Robert, mukwishamba? Ndagira ngo uzahansange tugire icyo dukora dutanga ubufasha urahansanga utebu. Okay, sawa ndaje, sawa. Muzigo uyu munsi ni fresh. Mbega umuzigo. Ni oji, bosi si fresh se. Umuzigo nawe ni fresh. Umunsi noneho bosi turamurokotse. Bosi turamurokotse pe cyakoze. Temeye bro. Umunsi bosi turamurokotse. Kamanza ngusuzume ko neza. Araturuhije. Afite n'impyiko ya danje. Ajya kumukwana umusirikare sha aramaze. Kwakoze kose ryo nzigesha. Tuza urimo. Uri ya bosi. Dore baciye hariya gutya baciye hariya. Hano ho banyuze. Niho banyuze tubakurikiye. N'ubutadutwara we mbasanga. Baraducitse sha baraducitse bara abahamba. Meze neza. Bagiye. Bagiye. Ntago petit frère namuhamba tugende. Uriya ari muri muna wawe. Ndacyafite akabaraga tugende.